Ibyishimo mfite aha binyuzuye umutima, nibyo nkomora ku mwami wambambiwe. Ibyishimo mfite aha binyuzuye umutima, nibyo nkomora ku mwami wambambiwe. Ibyishimo mfite aha binyuzuye umutima, nibyo nkomora ku mwami wacu we. Ibyishimo mfite aha binyuzuye umutima, nibyo nkomora ku mwami wacu we. Yes, reka nkomeze nsuhuza abadukurikiye bari hirya no hino mu ntara zigiye zitandukanye, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'uburengerazuba, zibagiwe n'umujyi wa Kigali, mbabwira ngo mukomeze kugubwa neza cyane. Ngiye kuri mikoro ya Kwizera Samuel ndetse na Tabara Kado mu ndirimbo nshyashya igeze hanze vuba yitwa Uri Rubasha. Ya, ni indirimbo nziza iri kugenda ifatisha imitima ya benshi aho bagiye baherereye hirya no hino, irimo iragenda izamura amavuta y'abantu benshi bagiye batandukanye. Nizere ko nawe aho uri yakomeje kugenda ikunyura ndetse igufasha, iri kugenda izamura amavuta y'imitima ya benshi. Cyane cyane. Nagiye mbona feedback, abantu bagenda batwandikira batubwira ngo courage, courage. Nizere ko tugiye gukora indi nshyashya vuba. Cyane, na video nyuma ya video yindi. Nyuma ya video shoot iri ryari? Shoot kino cyumweru. Kino cyumweru turaba dushyize hanze video. Oya, turaba dukora video tuzi zasohokera. Yes, reka mbabwire ngo mukomeze kugenda mudutera inkunga, mudushyigikira, mukora like, share ndetse na comment, mutubwira, mudutera n'inkunga kandi namwe ibifungo kandi sawa. Murakoze cyane, reka dukomeze tubabwire. Uri Rubasha. Cyane. Ushoboye byose. Ntakwiringiye urakorwe n'isoni. Imana ni Rubasha. Ni Rubasha. Sinabara rimwe, kabiri cyangwa gatatu, ni byinshi mama we, ni byinshi wankoreye, ahera mu gitondo bukira mbivuga.